Yes, ashimwe bene data. Atwongiye kubasuhuza mu izina rya Yesu kandi turabakiriye kuri uyu munsi wa kabiri w'amasengesho yacu y'iminsi 10 turiringira yuko muguwe neza muri aya masengesho turiringira yuko ijambo twumvise ku munsi w'ejo ririmo rikora imirimo mu buzima bwacu. Uyu munsi rero turakomeje turakataje muri gahunda y'amasengesho. Uyu munsi nabwo turaririmba turasenga kandi twumve ijambo ry'Imana. Turiringiraho ko nkuko twabibabwiye uyu munsi mwaje mwasomye igice cya kabiri cy'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kugira ngo amasengesho y'uyu munsi agende neza tubyumvikanaho. Mureke dusenge dutangira amasengesho yacu. Mwami Mana yacu twongeye kugushima muri uyu mwanya. Yesu uri Emmanuel, Imana muri twe, uri kumwe natwe Mwami Mana. Ejo twarakubonye utangirana natwe, uyu munsi ukomezanyije natwe turi kumwe, kandi Mwami Mana urugendo tufite ibyiringiro ko turi kumwe nawe kandi dukomezanyanywa nawe. Tuje imbere yawe rero kuri uyu munsi wa kabiri nanone tukwiyereka. Turakwiyeretse Mwami, turagusaba kugira ngo ubane natwe. Ubane natwe mu masengesho, ubane natwe Mwami Mana mu byifuzo tukubwira, ubane natwe mu ijambo rimanukira gukiza imitima yacu, udukomeze utwuzuze imbaraga zawe kugira ngo Mwami tutaba nk'uko twari turi mbere, ahubwo umunsi ku wundi Mwami Mana duhinduke. Duhinduke turabaguhamya, duhinduke mu mbaraga, duhinduke Mwami Mana tuba abo wishimira. Ubane natwe muri byose, icyubahiro n'ikuzo niwe tubishubije mu izina rikomeye rya Yesu. Amen, amen. Bene data, turacyakomeje rero gusenga. Reka dufate umwanya wo kuramya duhimbaza Imana aho uri mu ndirimbo ukurikira. Indirimbo nawe uzamura ijwi, uzamura umutima wawe kugira ngo usabane n'Imana. Karibu indirimbo. Mwuka wera, Mwuka wera, Mwuka wera, turagukeneye. Mwuka wera, Mwuka wera, oh.
Ashimwe cyane turacyakomeje muri uyu mwuka mwuka w'amasengesho tugiye gufata umwanya wo gusenga mbere yo kumva ijambo ry'Imana turasenga dusengera n'ubundi mu ijambo twahawe ejo mu gice cya mbere cyo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa turasengera muri iryo jambo kuko ni ryo twasengiyemo ejo ni ryo twigishirijwe ejo nkaba nagira ngo dusengere ibintu bitatu by'ingenzi turabisengera icyarimwe mwene data ahuri icyo wumva kigukozeho urazamura ijwi ugisengere turasengera rero muri iryo jambo twahawe ejo ikintu cya mbere tugiye gusengera cyane cyane muri aya masengesho no mu buzima bwacu bwose tugiye gusengera ko Imana iducira inzira tukaba mu mwanya umwe tugava mu kujarajara mwene data ntabwo nzi akajagari kari mu buzima bwawe kuko mu kajagari Imana ntabwo ishobora kuhagusanga Imana irashaka ko tuba mu mwanya umwe nkuko abigishwa ba Yesu babwiwe kuba mu mwanya umwe kugira ngo bategereze mwuka wera basabwe kutava i Yerusalemu mwene data ese waba waravuye i Yerusalemu Yerusalemu wavuye ntabwo ari ukuvuga ngo wahavuye mu buryo bw'umubiri kubera ko ushobora kuba uri no muri aya masengesho uri mu rusengero ariko mu buryo bwo mu mwuka no mu mutima ujagaraye mu bintu byinshi turasengera iki kintu cyo gusaba kuba mu mwanya umwe kugira ngo mwuka wera ahadusange kuko asanze twatawanyitse ntabwo ashobora gukora imirimo agomba gukora dusabe kuba mu mwanya umwe mutima wawe ujagaraye utambikije muri byinshi mu rwego rungana rute ariko Imana ishobora kukuzana ukaba muri aya masengesho uri mu mwanya umwe ikindi cya kabiri turaza gusaba kugira ngo imbaraga duhabwa twasabye kugira ngo zibane natwe nta kindi zizira no kugira ngo duhamye Imana si ukuyihamya i Yudaya kuko ntabwo tuzajya Yudaya ntituzajya i Yerusalemu ntituzajya ku mpera z'isi yenda ntabwo uhamarirwagarirwa kuhajya ariko icyo uhamagarirwa uyu munsi ni uguhamya Imana ahuri ubuzima bwawe bwonyine bugahamya Imana ahuri no mubo mubana icyo nacyo turagisengera icya gatatu tugiye gusengera ni uguhagarara neza mu mugabane twahawe ejo twabonye yuko Yuda umugabane yahanywe n'izindi ntumwa ntabwo yahagazemo neza bisaba ko awuvamo ariko umurimo w'Imana ntupfa kubera ko umuntu atahagaze neza mu mwanya we umugabane we wahawe abandi turasenga kugira ngo icyo Imana yatugabiye tugifate ku ijambo ry'Imana ravuga ngo fata neza icyo wahawe atazagira ukikunyaga dusaba Imana sinzi ahuri sinzi aho Imana yaguteretse sinzi umugabane Imana yaguhaye mu murimo wayo bamwe babivuyemo baragiye abandi babirimo ariko harimo bikora nabi ariko kugenda no kubikora nabi byose ni bimwe dusaba Imana iduhe imbaraga yo kubihagararamo neza umugabane Imana yaduhaye ni uwacu tugomba kuhagararamo neza tugiye kujya imbere y'Imana rero dusengere ibi bintu bitatu dusengere kuba mu mwanya umwe Imana ishaka dusengere gukoresha imbaraga Imana iduha tuyihamenya aho turi hose kandi dusengere no kugundira no gufuhira umugabane Imana yaduhaye mu murimo wayo reka tuzamure amajwi uko umwuka wera akuyobora ahuri hose ari abakristo ba Omega ari abadukurikiye bandi batari abakristo ba Omega ahuri wumva izi intention z'amasengesho zikureba uzamure ijwi usenge mwami Imana yacu turagushima yuko twigishiriza kuduhindura ijambo ryawe rimanukira kugira ngo uduhindure utwigishe mwami Imana udutunganye ijambo ryawe riradutunganye
tuje imbere yawe rero tugushimira mwami ibyo watubwiye waratubwiye utubwira byinshi ariko mwami tuzi neza yuko tugusaba ari ukaduha ibirenze ibyo twagusabye muri aka kanya mwami Imana turakwinginze iyi si itujagaragaje muri byinshi itumye tujagarara muri byinshi itumye dutambikiza muri byinshi itumye ubwenge bwacu bugabana byinshi ariko mwami turakwinginze ubwenge bwacu umubiri umwuka n'ubugingo kuba hamwe muri aya masengesho turashaka kuba mu mwanya umwe nkuko intumwa zasabwe kuba mu mwanya umwe natwe tube mu mwanya umwe mwami Imana tugire bimwe turekura tugire bimwe twiyima tugire bimwe twima amaso kubw'ubwami bwawe ubwo kugira ngo dukurikire aya masengesho kandi atugirire akamaro mwami ndakwinginze reka abakristo ba Omega abantu bose bakurikiye bari muri aya masengesho mwami Imana twese tube mu mutima umwe tube mu mwuka umwe tube mu mwanya umwe kugira ngo mwami icyo dukorera udusange aho ushaka kudusanga turakwinginze mwami zo mbaraga utwuzuza zo kuba imbaraga ziza zikicara muri twe gusa zo kuba imbaraga twumva yuko ziza zikinjira muri twe ariko mwami zigaragarire n'abandi aho tuba mu mirimo mu rungo zacu mu bo twashakanye mu bana mu bavandimwe muri quartier mu kazi mu rusengero mu itorero mwami Imana imbuto zigaragare imbuto z'umwuka wera mwami Imana imbuto z'umwuka wera ntabwo zigarukira guhanura ntizigarukira mwami Imana kuri manifestation imbuto z'umwuka wera zigaragarira mwami Imana mu mirimo mu mbuto nyine imbuto abandi babona turakwinginze rero mwami Imana reka aya masengesho uko umunsi ugenda uhundi tugende duhinduka two kuba bamwe mwami Imana abantu babone yuko turabigishwa bawe koko tuje kandi imbere yawe twongera kugushima mwami Imana ko watugabiye umurimo wawe watwizeye kutugabira mwami Imana kuba mu murimo wawe uduha umugabane nkuko wuhaye mwami Imana intumwa nari udarimo ariko akageraho mwami Imana agateshuka akava mu mugabane we umugabane we akawurekura ugahabwa abandi mwami Imana tukweretse imirimo yose waduhaye buri wese icyo ashinzwe mwami Imana mu bwami bwawe nutaramenya ko hari icyo ashinzwe mwami umuhishurire umurimo ashoboye gukora kugira ngo twese mwami Imana nkuko waduhaye umugabane uwo mugabane tuwugundire uwo mugabane tuwufuhire uwo mugabane tuwubyaze umusaruro iyo taranu waduhaye mwami Imana two kuyitaba mwami Imana dukore mwami Imana nkuko wabidushinze turi imbere yawe ibi nibyo tugusabye biki ariko mwami Imana uko wabanye n'intumwa zawe uko wabanye n'abigishwa bawe ibyo wabifurizaga kuba byo natwe mwami Imana bari kubigenda umunsi ku wundi mwami Imana tugende tubabashya kugira ngo amasengesho azajye kurangira mwami Imana turi ibyaremwe bishya kuko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga urakoze kubana natwe urakoze kubiduhaye urakoze kugiye kurokariza buri wese aho ari kandi ukamugirira neza ushimwe uhabwe icyubahiro mu izina rikomeye rya Yesu niko dusenze twizeye amen amen tugiye rero bene data kwakira ijambo ryo ku munsi wa kabiri kugira ngo dusabe umushumba aze atugezeho ijambo uko Imana yarimuhaye Yesu abahe umugisha amen Imana ishimwe cyane umunsi wacu wa kabiri w'amasengesho ha uyu munsi urashyushye aho wicaye uvuga uti uyu munsi urashyushye kabisa kuko nyine ni wo munsi uguha kumenya neza ngo ndakira nanjye ibyo nasezeranijwe gusa mbaye nkubwiye ngo guhera uyu munsi mu buzima bwawe guhera uyu munsi mu buzima bwawe ntukareke na rimwe gusaba imbaraga z'umwuka wera guhera uyu munsi buri gihe ujye uharanira kumva ufite imbaraga wuzuye imbaraga za mwuka wera bikurinda byinshi tudatinze rero ni ibyakozwe n'intumwa ni igice cyaho cya kabiri niho turi reka dusome mu izina rya Yesu ndasoma kuva ku murongo wa mbere ndageza ku murongo wa cumi na kabiri na gatatu uko umwuka wera yamanukiye intumwa umunsi wa Pentekote usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima ndasubiramo bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuriri
ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'uw'umuyaga uhuha cyane kizunguzungu mbese ukwira inzu bari bicayemo haboneka indimi zigabanije zisa ntabwo zari umuriro zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buzuzwa umwuka wera bangahe bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nkuko cakarongo nkuko umwuka yabahaye kuzivuga muri Yerusalemu habaga abayuda babaturage babanyadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru amahanga ngahe yose bari abantu baturutse hirya no hino uwo muriri ubaye abantu benshi baraterana batangazwa nuko umuntu wese yumvise babandi bavuga ururimi rwa hehe rwiwabo cakarongo ngo bavuga ururimi rwa he rwiwabo barumirwa bose baratangara bati mbese aba bose bavuga s'abanyagalilaya ra none se niki gitumye twese tubumva bavuga indimi ziwacu zakavukire indimi bavuga ko ari ziwacu kandi turi abapariti abamedi abanyeramu abatuye Mesopotamia Iyudaya Kapadokia Ponto no muri Asia ni Furugia Pamfilia no muri Egiputa no mu gihugu Kiribia gihereranye ni Kurene n'abaroma n'abashitsi n'abayudada n'abakomeza idini yabo kandi n'abayikirete n'abarabu bose turabumva bavuga ibitangaza bavuga cakarongo ibyo bavugaga bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi ziwacu bose barumirwa bibayobeye barabazanya bati mbese ibi ni ibiki abandi barabanegura bati basinzihira mana data mu izina rya Yesu ngushimi ijambo ryawe iri jambo ribamo ubuzima buduhindura iri jambo turitegerejemo uyu mwuka imbaraga za mwuka wera uyu munsi twageze mu byasezeranijwe ngibyo byahageze ndasenga mu izina ryawe mwami Yesu ndasenga ngo uyu munsi ugenderere umuntu wese ukurikiye utugenderere izo mbaraga zimanuke izo mbaraga zuzurwe izo mbaraga zimanifeste uko buri wese umuha uwo hindimi uhabwa icyubahiro uwuha guhambuka uhabwa icyubahiro uwumva atangiye guhanura ushimwe ikiza kuba icyo ari cyo cyose mwami ugishimirwe icyo ngusaba ni iki bera imbuto zikwiriye abiharye uwo mwuka uguhamye izo mbaraga zikugaragaze guhera uyu munsi nabo ubwabo bibonera ubuzima bwahindutse urakoze cyane mwami ushimwe uhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu aho uruvuge ngo amen uyu munsi rero uravuga iki ejo twarasezeranijwe ngo bari yegeranye arababwira ati mutegereze twaraye dutegereje ariko ndahamya neza yuko gutegereza se wategereza uyu munsi uziko ushobora gutegereza iminota 10 ikintu nzi gutegereza imbaraga z'umwuka wera ntabwo ushobora kudikta ijuru ukuntu utegereje ntushobora kudikta ngo ni umunsi w'ejo ngo cyangwa ni nonaha mwene data jyuwagura kwizera agura kwizera gutegereza kwawe nubwo mvuze ngo uyu munsi bya bintu byasohoye ndahamya neza kwejo hari uwo wakiriye imbaraga z'umwuka wera iyo utegereje umwuka wera bitangirana cyangwa izi imbaraga mbanze nkumenyeshe bitangirana n'inzara n'inyoto bimwe urabibwirwa n'abigisha bawe cyangwa abakristo bakabikubwira ariko nk'ubu twatangiye kuvuga ku mbaraga z'umwuka wera officiellement tukabivuga tukabisubiramo uraza kugira inzara n'inyota noneho ubwo buzima bw'inzara n'inyota bugutera kurekura bugutera ko Imana ibibona iri mu ijuru itangira kukwegera ikubwira ibintu byose bishobora kuyibera imbogamizi Yesu ahabwa icyubahiro ariko bigomba kujyana n'inzara n'inyota bigomba kujyana n'inzara n'inyota yawe ubyumve uca karongo kuri icyo kibike inzara n'inyota y'imbaraga z'Imana inzara n'inyota aba bantu bari mu mwanya umwe ntibari bazi igihe baza gutegerereza ariko inzara n'inyota baratungurwa baratungurwa hari byinshi bene data buriya hari umukozi w'Imana wigeze kuza muri Omega Church aratwigisha
aratubwira ati uyu munsi ngiye kubabwira dukeneye imbaraga za mwuka wera itoro rikeneye imbaraga za mwuka wera avuga ka kantu ndagira ngo nkababwire aravuga ngo nimubabarira babigishije umwuka wera ibintu bitari byo nimubabarira bawukoresheje ibitari byo nimubabarira ibintu byose mwumvise bitari byo nimwibagirwe n'inyigisho zitari zo mwumvise kandi koko nange mbibasubiriyemo buriya umwuka wera uri neglige mu itoro havugwa byinshi hari nibintu abantu bashobora kurwana hari ibintu bimwe abantu bashobora gupfa ngo barapfa umwuka wera wamuvuze nabi wamwigishije nabi ntabwo uvuze urutya wagombaga kuvuga urutya ariko kuki bigizayo abanyamwuka nibana ndajya nkubwire mwene data umbabare ntuzaguye muri iyo kategori umva aho wicariye umbabarire wivugire nk'umwana muto mwami nge sinjaka ndakwisabira imbaraga ndakwisabira imbaraga za mwuka wera zize zinyuzure zikore zimpindure mbibone wihagararira noneho imana ikugirira ibyishimo Yes, ashimwe cyane ndagusaba ntukaje muri polemike wowe saba imbaraga za mwuka wera kuko ntacyo wakora udafite imbaraga za mwuka wera ariko kandi nange icyo nakubwira nabaye muri ibyo impamvu mbivuga nange nabaye muri ibyo twe twagombaga kugira umunsi tugomba kujya gutegereza kuzura umwuka wera no kuvuga indimi bene data bamwe tugataha twazivuze ntabwo nazivuze ubwa mbere n'ubwa kabiri ariko utahuri frustré utahubabaye noneho bavuze indimi hakaba abandi batazivuze ubwo bavuze indimi nibo bemewe mu ijuru bafite icyo bariho barusha batari bazivuga uko kuri ntacyo nakubabwiraho icyo nzi ni kimwe mu ijuru imana data wa twese ntishobora gutuma hari ibintu bituma abantu basuzugurana abandi bibwira ko hari aho bageze nyamara izi mpano impano y'umwuka wera impano yo kuvuga indimi niyo niyo ariko ndagira ngo mbabwire si igipimo cyo kunenga abandi si igipimo cyo kwibwira ko hari urwego wagezeho si igipimo cyo kwibwira ko oya nshuti imbaraga zisabe uko umwuka aza kuguha uko aza kuguha ariko izo polemike ntitukazigemo usabe imbaraga imana ikiza kuguha ushime ariko ikintu cyose uzabona umwuka wera yaguhaye nk'impano ntikizahinduka ikintu mu mutima wawe utekereza ko abandi hari icyo babura wowe wagezeho ntabwo ari byo utuze gusa Yesu ashima abantu rero bari mu mwanya umwe bamaze kuba mu mwanya umwe bene data ngo bari abayuda b'abanyadini baturutse mu mahanga yose yo munsi y'ijuru bagiye kumva bumva umuriri mwumva ijuru ukuntu ryapanze ibintu mwibuka aba bantu bari bari Yerusalemu baje muri pelerinage bakoraga nk'ukuntu abayisilamu bajya imaka buri mwaka baturukaga imihanda yose ukuntu abayuda bari baratataniye mu bihugu byinshi hirya ya palestine iyi minsi 50 iba hagati ya pasika na pantekote yabaga barazaga bose bagateranira Yerusalemu Yerusalemu yari umurwa ubundi uturwamo n'abantu ubushakashatsi buvuga ngo abantu bageraga mu 150,000 ariko iyo cyabaga ari iki gihe cy'iyi minsi 50 iyo babaga baje bateraniye Yerusalemu ngo umurwa washoboraga kugeramo abantu miliyoni ni ukuvuga wabaga ucucitse noneho mwumva ukuntu ijuru ari ryiza iyo rushaka guhamya Yesu iyo Imana ishaka guhamya Yesu ikora ikintu gituma abantu baza kubona Imana Yesu uhabwa icyubahiro mwene data ndumva nshaka kukubwira iki mu bintu byose impano yose wahabwa impano nziza yose ituruka mu ijuru Pawulo yandikiye Abakorinto ngo nuko bwo gufasha benshi impano yose wahawe iyo ari yo yose ikintu cyose Imana ikora cyamamaza izina ryayo c'est pour le bien ya benshi ni impano ni icyiza cya benshi si ikintu cyo kwihererana si ikintu cyo kukogeza si ikintu cyo kugira ngo wowe ushyirwe hejuru ni ikintu Imana ikarikirika witi iki ngiki kizamamaza izina ryanjye iki kizavamo inyungu ku bw'ubwami bwanjye icyo kibike ukibuke noneho bene data abantu baricaye bagiye kumva bumva umuriri ubwo urumva Imana yakarikiriye bien bien igihe bateranye bose
umuriri abasobanura bibiliya bavuga ngo uwo muriri ngo wari umeze nkuko twakumva mbese za sirene cyangwa za kizimya mwoto cyangwa se za ambulance ukuntu zivuga ikintu cyatira attention ikintu gituma abantu bose bashiguka bose rero baraje begera aho hantu baza ku rusengero baza kumva bagiye kumva iyo mana yakoze uwo murimo yatira attention yabo ngo nibatega amatwi bumve Yesu uhabwa icyubahiro noneho bateze amatwi bagiye kumva bumva n'indimi bariho bavuga bazi bumva baravuga ibintu noneho baravuga ibiki bene data ese nawe wabisomye uzi ko izo ndimi zavugaga ibitangaza by'Imana ariko mu ndimi ziwabo bumva urumva Imana iri yaranje ngo kuhabwa indimi batigeze bavuga barazihawe bose izo mbaraga z'Imana ngo buri wese ahabwa ururimi ngo nkuko umwuka yagennye na Pawulo niko yandikiye abikoreye uko umwuka ni wugena ijuru ni ryo rigena nta shuri ryo kwiga indimi nta shuri ribaho ryo kukubwira ngo bazivuga barye oya nshuti oya oya we ijuru ko ryabigennye noneho ngo bavuga indimi bumva baravuga iki Imana iri yaranje bumvisha ngo mwumvise ko bariho bavuga ibitangaza byanjye bavuga ibitangaza by'Imana ngo barumirwa birabashobera bene data nyiraho reka mbabwira ikintu nibutse nibutse umukozi w'Imana nigeze kumva avuga ubutumwa akavuga mu cyongereza akavuga mu gifaransa akavuga mu giswahili apani kigiki cyabure ure giswahili vre umva nafashe izina rye yitwa yakabumbye aharaho ubutumwa zagumva cyangwa namwe muramuzi icyongereza agahindura agakubita mu gifaransa agahindura agashyira mu giswahili ibintu ngo atigeze yiga mu ishuri Imana yo mu ijuru yaramusize imuha kuvuga indimi zitandukanye azivugira iki ngo avuge ubutumwa aravuga akavuga mu kinyarwanda yarangiza akabacometsemo icyongereza yarangiza agashyiramo igiswahili yarangiza neza cyane bivuga ngo rero ibi bintu ntabwo ari ibintu étrange bibaho bivuga ngo birashoboka Imana ishobora kuguha kuvuga indimi utize Imana ishobora kuguha indimi utagiye mu ishuri d'ailleurs kiriya gihe muzi ko nta mashuri y'indimi yabagaho ni mubyibaze donc byari ibintu by'ibitangaza by'Imana binahamya Imana mwumve ikigendererwa guhamya Imana mwumve ikiri inyuma ya byose guhamya Imana Yesu ashimwe cyane rero barazivuze abantu barumiwe dore rero ukuntu byaje kugenda uwo muriri watumye baza bose barashukura baza gushengerera ariko birangiye ngo bagiye ku baratangara ngo barabavuga ngo ye ngo ibi ni ibiki kandi koko byari ibintu bitangaje ibi ni ibiki abandi barabangwa burya rero iteka iyo habaye ibintu by'ibitangaza by'Imana muzahora n'izo groupe ebyiri abatangazwa n'iki Imana ikoze n'abandi bahita babibonera izina direct basinzihira ntibigutangaze mwene data yuko abantu bashobora guca amazi imbaraga z'Imana zikurimo ibyo wakoreshejwe n'Imana bigahinduka ubusa si igitangaza iyo mana rero yaguhaye ibyo iguha wowe kumenya icyabaye icyo ari cyo none ngo basinzihira dukurikizeho Petero Petero ariko babanza kubona iki kintu reka ne kugisiga babona ukuntu ari abantu batize bari baravuga indimi muziko biriya bihugu byose uko ari 16 umwuka wera byandika yahereye aho bihera zone zose ibya ruguru ibyamajyepfo ibya east ibya west neza cyane ngo abo bantu bose no mu majyaruguru ya Afurika bariho baravuga indimi zabo bene data ibyo bintu byari bitangaje nibaza iyo fenomene noneho rero Petero araterura ejo narababwiye ngo umuntu w'Imana agira ibintu bitatu yumva ibintu akabasha kumva umwuka musukuma kuvuga uko abitekereza agatanga opinion ye kuri icyo kintu agatanga ubusobanuro abasha no kuvuga ati nge waho mpagaze muri ibi bintu byateye impaka naho ashobora no guhabwa guceceka Petero yakoze byiza
yakoze byinshi mu kintu kimwe. Petero yuzuye imbaraga z'umwuka nyine atangira gukora wa murimo watumye buzura imbaraga nyine. Agira imbaraga ngo ashira manga. Arababwira ati munyemerere mbabwire. Ati mwumva amagambo ngiye kuvuga. Mbega bravoure. Mbega boldness. Mwumva amagambo. Wuzuye umwuka uravuga mwumva ibyo mvuga. Ibaza abo bantu bangana batyo. Nimwumva amagambo mbabwire. Ako kanya basukumye ubutumwa avuga neza ibintu bibaye arakurura mu byanditswe zana Yoweli kabiri avuga neza ibintu Yoweli yahanuye wa mwuka mufashije gukurura duherutse kwiga yuko umwuka wera naza zatwibutsa ijambo ry'Imana arabihuja kuruye Yoweli arababwiye ati ibintu byarahanuwe yuko mu minsi ya nyuma abahungu n'abakobwa banyu bazahanura abakambwe banyu bazagira batya abaja banyu nabo bizabageraho hari ikintu nshaka kukwereka Petero nubwo yavuze ari amagambo ndashaka kukwigisha iki uziko yerekanye neza yuko ubuntu ubutumwa bwiza bw'ubwami bwageze ku banyamahanga yerekanaga neza ko hari ibihe ni mureba Joel igice cya mbere muzasanga ari ibihe byo kugendererwa ibihe bya visitation noneho igice cya kabiri Yoweli akavuga ngo nyuma y'ibyo bihe hanyuma kugendererwa kuzagaragazwa no kuzura hazamanuka umwuka umwuka azaza ashoboza abantu guhanura ndashaka kukumvisha mu mpano zose z'umwuka wera haleluya mu mpano zose z'umwuka wera wiga bibiliya bazakwigisha iki kintu muziko emphasis ntabwo Yoweli yayishyize kuri zandimi yatinze ku mwuka utanga impano imwe yavuze impano yo guhanura atuwe mwuka uzaha abantu guhanura ndagira ngo usobanurire ni kuki Yoweli avuga yavuze guhanura kandi koko ari byo nuko guhanura no kuvuga ijambo ry'Imana no kwigisha no kuvuga igitekerezo cy'Imana no kuvuga amagambo y'Imana ati rero abahungu n'abakobwa banyu ntabwo bizirimita ku bantu bafite imvi ntabwo bizirimita ku bantu b'imyaka runaka no abantu bose uwo mwuka uzabageraho batangire kujya bigisha batangire kuvuga ibintu by'Imana babe capable guhanura hano so kuvuga ibizabo ni ukuvuga ibintu by'Imana ati icyo gihe rero kizaza twebwe tukibamo rero uyu munsi umwana muto w'imyaka 11 arakizwa agatangira gufata bibiliya kigisha ati bazigisha none ndashaka kukubwira ntabwo agakiza kakiri gusa muri Israeli no agakiza arahanura ku cyo gihe umwuka azagira kuri les gentils azageza ku bantu bose icyo kintu gisobanukirwe Yoweli yarungurukaga ibihe by'umwuka yarungurukaga igihe itorero rizatangira yarungurukaga agakiza kazarenga Israeli ibitubireba Yesu yatangiye ubundi avuga ngo natumwe ku ntama za Isiraheli gusa rero yanabibwiye n'umunyakanani kazi murabyibuka ariko yigiye imbere aravuga ati ndacyafite izindi ntama zitari muri uru rwuri igihe kizagera nazo zumva ijwi ryanjye Yesu habwa icyubahiro cyinshi Yoweli yahanuraga ibihe umwuka vuga ngo umwuka aho wicaye yahanuraga ibihe by'umwuka umwuka azasukwa ku bantu bakaba capable yo kuvugira Imana. Yoweli atinda ku mpano yitwa prophecy. Abantu bazavugira Imana. Abantu bazavugira iki atinda ku mwuka yahaye agaciro umwuka. Mutinde ku mwuka, mutinde kuri zimbaraga, mutinde kuri iyo mbaraga ikujeho. Uyitinde ahasigaye guha ibyishaka. Tinda kuri iyo mbaraga, senga usaba iyo mbaraga. Saba izo mbaraga. Ziguha impano zishaka zigusukeho imbaraga uko zishaka mu bihe tugezemo mu kinyejana tugezemo mwuka kugenze uko ashaka ariko icyonzi uwo mwuka usukwa kuri bose bazahinduka bavugira Imana mu rwego rwabo kandi bose bibagereho Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi arangije noneho arababwira narenze ikintu atariko aba bantu basinze ati ndagira ngo mbabwire yuko aba bantu batasinze ntabwo basinze bene data ndagira ngo mbabwire Pawulo yaravuze mu Befeso 5 umurongo wa 18 ntidufite igihe cyo kugira ngo dusome ngo ntimugasinde inzoga ahubwo mwuzure umwuka muzi impamvu bene data ibyo bintu bibiri birasa
buryo muntu wasinze uwasinze inzoga no muntu ariko sindasinda ngiye w'inzoga buryo akantu nyine ukumva ibintu by'umunyenga kanuka kanyenga ariko gusinda gusinda kwere ariko abasinze nyawo bandi ku munani ntibabasha kugenda mu nzira ntibamenye inzira neza baradandabirana nuzu uyu mwuka nta kontrola ibimubaho niyo mpamvu na Yesu yigeze kubwira Nikodemo ati Nikodemo kuvuga bwa kabiri umwuka ari muri wowe uwabyawe n'umwuka amera nk'umuyaga ntuje kumenya umuyaga huva naho ajya bakundwa nshuti z'Imana umwuka wera akora akantu uwo muntu arahinduka noneho kuzura wuzura umwuka wo ntukontrola ntukontrola ibitekerezo ntukontrola ibyo uvuga ntukontrola ngo mwifato birya bintu byose by'imyifato by'ibiki tubivuga tugikontrolwa natwe niyo mpamvu Paulo yavuze ngo aho kugira ngo mwuzure inzoga ni mwuzure umwuka Yesu ashimwe cyane ako karagaciyemo noneho rero aravuga ati abantu bose rero bose umwuka zabageraho nyuma y'ibyo bihe mukundwa mvuga ngo nyuma y'ibyo bihe ndagira ngo nkubwire ngo ibi bihe twabigezemo c'est un droit arangije Petero arababwira ati rero mwebwe mumenye neza ko ibingi bituruka kuri Yesu Kristo asobanura Yesu wari we aramutonora aramuvuga uko bamugambaniye ibitangaza yakoze uwo yari we ndagusaba nizere ko wasomye neza Yesu ni vivant Yesu si bigambo Yesu si bitekerezo Yesu ni ubuzima Yesu ni muzima noneho wowe nanjye twicaranye uwo wahawe ubwiza wicaye muri twe ntugapfushe ubusa ubuntu bw'Imana atuwo ngo niwe nyine niwe mwabambye ariko noneho Imana yaramuzuye ati hanyuma none itanze ibyasezeranijwe asoma ibintu byinshi yibutsa Zaburi yibutsa ibya Dawidi ariko arangije byose byagana gahebene data byose byariho byigisha ariho yigisha hari naho yageze ati nimureke mbabwire nshize amanga kuko yari yashize amanga wuzuye imbaraga za mwuka wera ushira amanga iyo wapungukiwe wagabaniwe urisegura nuko ukajya wiyegisikwiza ariko wuzuye uwuri we wese niyo waba umwana uwuri we wese uvuga nihanjagari uvuga werura kukuba wumva uhagaze mu byuvuga Petero ati nimureke mvuge nshize amanga ntabwo ibi bintu byavugirwaga Dawidi byavugirwaga umwami Yesu amagambo yose yavuze acumita mu mitima y'abamwumva nkunda rero response yabo sasa baramubaza dukora iki rero ibyo bintu uvuga natwe turabyumva ndagira ngo nkubwire iyo wigisha ubutumwa bwiza we mwigisha so murimo wawe si wewe meza si wowe ntabwo ari vocabulary yawe yemeza umwuka wera ubwawe wicumitira abantu twiyicariye tugashira uriho wigisha birabacumita bati none se dukora iki bagabo bene data Petero amenya ko ubutumwa butambutse uwakoraga ninde ni mwuka wera anyuze muri Petero ntabwo ari Petero mwuka wera anyuze muri Petero Petero mwuka arakomeza aramubwira ati he abantu nkamwe niba mwumvise ni mwihane mwene data mukundwa niba umwuka wera yamanutse niba wuzuye umwuka wera niba wagiye mu rusengero ukumva mwagize ibihe byiza wagiye mu cyumba cy'amasengesho ukumva mwagize ibihe byiza wagiye ku musozi w'amasengesho ukumva wagize ibihe byiza wagiye hahandi hose mu butayu bwahe nukuri ni byiza uriho urashaka Imana ukumva wagize ibihe byiza ngiye kukubwira ukuri ibihe byiza ni Imana ntabwo bishobora kugenda bitakubwiye ibishimwa n'ibigawa umwuka remeza yemeza igipfuye araza akakubwira ibintu ukwiriye guhindura niyo mpamvu nkubwira mbwirijwe na mwuka wera kuzura umwuka ugasohoka mu masengesho bakavuga ngo yateye inda ngo ari mu cyumba cy'amasengesho ngo umuntu yateye inda ari mu cyumba cy'amasengesho ngo buriya ngo yari umusenzi noneho umusenzi ni wa munyamagambo umuntu ube imbere y'Imana ku gicaniro niwe utukana niwe wananiranye ubwo se uwo ni umwuka nta n'ubikubwiye inshuti y'umusaraba
nshuti y'Imana nta nubikubwiye wowe ni wavuguta ariko imbaraga z'umwuka zirangiza zingira mubi cyangwa ahubwo ni zingira mwiza murumva igihe dusohoyemo igihe dusohoyemo bene data nicyo ngicyo nyine aho abantu bavuga umwuka wera aho twese duclaiminga kuba tuzura tufite ariko imbuto ntazo Petro yaragikemuye yabivugishijwe n'umwuka wera umwuka bakozeho bakozweho aho hantu hari umwuka wera ubakoramo bwo bwabo bati tugire duti ati mwihana nimurangiza kwihana mubatizwe tikani impano mureba nimumara kubatizwa umubatizo wa Yohana umubatiza wowe kubona ibya iyi impano ni yanyu n'abana banyu nabaza no kumera isi uko mwamaza hamagara cakarongo guhamagara ntabwo ari bya buri wese uwahamagawe ufite cyakimenyetso uko mwamaza hamagara ni impano ni byawe ntabwo ari by'abantu bamwe ngo bakore ibi abandi bakore ibi noneho ya liste abatari bayigeraho oh no imana ihabwa icyubahiro cyinshi cyane abo bantu barihana nguwo munsi abantu 3000 biyongere ku itorero ndagira mbabwiri uriya munsi nibwo ikitwa itorero rya Yesu cyavutse itorero rihagaze ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi itorero riyobowe na mwuka wera natwe kugeza ubu ngubu tukabyica cyangwa tukabikora ariko naho ngaho itorero rya Kristo ryavutse imana yacu ishimwe cyane ndangiza rero ndavuga iki ndavuga ngo kuva uwo munsi isezerano ryavugaga ngo kibene data nguza mbaza izina ry'Uwiteka wese azakizwa n'uyu munsi kuva umwuka usutswe kuva izo mbaraga zisutswe turi mu bihe uwambaza turi mu bihe byo kwizera uwizera wese azakizwa ntabwo ari ibintu by'ibitambo no uwizera wese azakizwe ibyo bintu ni ibintu byabaye kuva ku munsi wa Pentecote turi bo rero abantu bavuga Pentecote bagahita bumva Pentecote umuriro bagahita bumva no ni ibihitoro ryavutse ni ibihe mwuka wera yatanzwe ni ibihe abantu bakizwa bakiri Yesu nk'umwami n'umukiza bakira Yesu wahawe ubwiza umwuka wera akabakoraho ikimenyetso cya mwuka wera kikaza ariko noneho izo mbaraga dukenera zitwuzuza zidushoboza zitwekipa n'ubuzima ubundi buhoraho ntabwo ari event y'umunsi umwe ntabwo ari ikintu cy'umunsi umwe ubasha gukorwa kuzura umunsi wa mbere rimwe ariko kuva uwo munsi n'ubuzima buzahoraho n'ubuzima buhoraho tuzabyumva mu zindi nyigisho zikurikiye imana data wa twese rero itugirire neza akandi kanyuma mbabwira nuko ngo abigishwa abo bantu rero dore rero imbuto z'umwuka ni 40 chapitre verse 40 nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi arabahugura ati mwikiza b'iki gihe biyobagiza nange ndababwiye ngo ni mwikiza b'iki gihe biyobagiza nuko abemeye amagambo ye barabatizwa abongewe kubasanzwe kuri uwo munsi baba 3000 bahoraga bashishikariye iby'intumwa zigishaga icyampa ngo uyu munsi uhinduke nshuti yanjye icyampa ngo uyu munsi umenye neza ko iyo bakubwiye ngo shishikarira ibyigishwa ni ibintu byatangiye ku munsi wa Pentecote n'umwuka wafashe abantu bakijijwe n'umwuka wafashe itorero rya mbere bahoraga bashishikariye iby'intumwa zigisha niba udashishikarira ibyo wigishwa ukumva nta mbaraga ukumva wabitaye mu rusengero cyangwa mu cyumba cyangwa aho waruri uzajya uvuga uti mfite ikibazo efe yo gukizwa umwuka akakwinjiramo wo waguhaye agakiza imbaraga zikaza ni uguhora ushishikarijwe n'ibyo bakwigisha ngo iby'intumwa zishyigishaga basangiraga ibyabo no kumanyagura umutsima no gusenga ubuzima busenga bariye bo kumanyagura imitsima bahuriraga hamwe iteka bagasangira uyu mutsima bavuga ntabwo ari gaburo ryera ubundi habagaho n'uyu mugenzo ariko babaga hamwe nimwumva ikindi cyakurikiye abantu bose abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabiguraga barabigurishaga bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye
kandi iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye bajyaga mu rusengero niba uyu munsi utagira imbaraga zikugera mu rusengero gusukisha inweri ni ku cyumweru kujya gusura abandi ni ku cyumweru sport ni ku cyumweru mbese umunsi wo kujya mu rusengero umunsi igihugu cyawe cyangwa abizera bereje ni wowe niwe munsi ushyiraho gahunda zawe ni ikibazo guhera uyu munsi uhindure mu izina rya Yesu kuki gahunda kuki kujya mu nzu y'Imana ari ibintu by'uko warangije ibyawe kuki koko kubera ko wanga gufata ku minsi yawe uranga gufata ku minsi yawe uranga gufata ku migoroba yawe bya bintu byawe oya ku cyumweru nibwo nzagira gutya ku cyumweru nzagira gutya kera najyaga mbihugura abakristo umukristo akambwira ngo bazamusuka barabizi ni baraza kubyuma ariko subu ni ukuvuga nta wundi munsi bagukorera ibyo ngo bazaza gusigira nge mu rugo ariko se ntibarisiga kwa gatandatu premedi nibuze ko ku cyumweru ujya gusenga hari ibindi bintu byinshi dushyira imbere y'Imana tukanga kujya mu rusengero ariko mwibuka abangawe ngo iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye ni wabo bakamanyagura umutsima bakarya bishimye bafite imitima itishama itishama ni ukuvuga itarimo ibibarega bahimbaza Imana bashimwa n'abantu bose kandi uko bukeye umwami Imana ikabongerera abakizwa Yesu ahabwa icyubahiro cyinshi ndagira ngo nkubwire ngo hamwe n'imbaraga z'Imana usaba nibyo bintu usoma ubikemure ereka Imana ubushake bwo kuyikurikira ereka Yesu ko wamuhisemo ereka Yesu ko ibyo ubiha agaciro wibigira ibintu iteka byo kuvuga ngo nasuye imirima yanjye ngo urabizi inka zanjye zaguye ahantu ngo urabona ibi bintu ibyo bintu byose umuntu muzima wakirijwe si cyo gihe abikorera hari iminsi y'Imana hari iminsi yo kujya gusangira n'abera uyu munsi twe turasangira ijambo ry'Imana uyu munsi buri muntu wese ntabwo buri muntu arakora n'abakene dufite ukundi tubafasha tuzabibona mu gice cya gatandatu aho abadiyakoni babatoranije ariko ndagusaba hamwe no gusoma kosoro ndabashishikariza kugira ibintu mugenda muhindura nkuko dusoma igitabo cyo kuva hari ibintu byinshi mwahinduye kandi Imana yarabibonye nanjye hari ibintu byangezeho Yesu ashimwe cyane dushimiye Imana rero mwakira imbaraga z'Imana kabisa rwose rero ntabwo zigusaba ibintu birebire nuba humvugira ha zaje n'ubu ngo wowe ube open urekurira Imana ubuzima bwawe we kugira ubwiko ku byawe we kugira icyaha mbereka we kugira utuntu tw'utuntu wibikiye urekurira Imana ubuzima bwawe uyibwire uti ndakeneye kunyambika imbaraga kugira ngo mpagarare neza muri iki kinyejana mbamo ngo hagararire mu rugo rwanjye ngo hagararire ku kazi ngo hagararire aho ntuma kandi nushima mwami wanjye untume naho ushaka hose mana data mu izina rya Yesu ngushimiye imbaraga zawe ngushimiye ububasha buturuka mu ijuru ngushimiye ko wavuze ngo birakwiye ko ngende kuko ntagiye umufasha atazaza ariko ningenda azaza uwo ngo wazabashoboza mwami Imana uwo mufasha atwambika imbaraga ambika imbaraga mwuka wera gendera abantu buzuza ubuzima bwawe o gutakambira wese mwami ubuzima bwawe bwuzure utugenze ukushima uduhe impano nk'uko mwazigennye mu ijuru kandi mwami ukomeze uhabwe icyubahiro turagusaba wowe utuze ukatumenya neza tugenera ibidukwiriye icyo nzi ni kimwe nta ushobora kugusaba imbaraga z'umwuka wera utaziho niba hari n'icyaha wakimubwira ariko ndabizi neza nta muntu wabushaka imbaraga za mwuka wera ngo kutazimo urakoze ushimwe gendera mwene data muhe kwizera mana ndashima ibintu byose bikorwa mu kwizera dudurasaba mu kwizera tukakira mu kwizera mwene data akira mu kwizera imbaraga za mwuka wera kandi bikubera uko wizeye mu izina rya Yesu amen na hejo rero mu rusengero mu byibuke kwa gatatu tuzahurira mu rusengero twese twese ariko wigomwe uzaze mu nzu y'Imana kugira ngo wumve icyo Imana ivuga ukomeze kwigishwa uzaza wasomye igice cya gatatu nubwo tuzagira umwanya wo kongera kugira ibyo dusomamo ariko uzaze wasomye Yesu abaha umugisha mwinshi cyane mwakira imbaraga za mwuka wera amen.